Nitakulunguza usirudie tena kwa huyu mtu huyu. We shetani, shetani, shetani utalungula sasa hivi. Shetani si unajua vile mimi nafanyaga we shetani. Rudi hapa tu. Turi hamwe na Yesu. Turi hamwe n'Imana. Njye nitwa na Fabien. Mu minsi yashize banyibye moto, nza kubwira muganga ko banyibye moto saa 6, arambwira ngo saa 6 z'ijoro ngo irabingezeho. Moto yanjye nkaba narayibonye, ni nayo najeho. Mureke njye no kuyatsa mwumve ni nzima rwose. Twashobora kuvugana ari Igiswahili ndacyumva, ari Igifaransa ndacyumva, ari Iringara ndaryumva, ari Icyongereza ndaryumva. Gasaro TV. Dukomeza kubashimira abamaze gukora subscription, comment. Nk'uko mubizi, tubageza inkuru zitandukanye zo hirya no hino. Uyu munsi tukaba tubafitiye inkuru idasanzwe y'umuganga gakondo uvura indwara zitandukanye, uvura indwara zose. Tukaba twaravuganye nawe araturangira, ariko akaba ataratubwiye location neza. Tukaba turi mu gace neza turangiyemo, ariko ndi kubona twarangije ku buryo tugera kuri uwo muganga neza aho akorera. Ndi kubona umuntu imbere yanjye, reka murangishe uko bavura. Shetani, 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 kimbia! Acha huyu mtoto mwanaume, unamfuata kunini we shetani? We mimi nakurunguza we, we shetani, we shetani, mimi nitakurunguza usirudie tena kwa huyu mtu huyu. We shetani, shetani, shetani utalungula sasa hivi. Shetani, si unajua vile mimi nafanyaga we shetani, we shetani, we toka ndani ya huyu mtu we. Kwa jina la Yesu. Tubabarire. Kemewa. Turagiye. We shetani, we. Tubabarire. We. Turagiye we. We utarudia. Kamata pale. Asigaye umwe. Kamata. Eh? Asigaye umwe. Bado habayaisha. Baragiye. Eh? Na bari bagenda. Baragiye. Nta n'umwe usigaye. Baragiye. Eh? Nta n'umwe. Nta n'umwe. Bagiye. Bose baragiye. Bagiye. Barakuretse. Baragiye. Baragiye. Twebwe dukoresha na Bibiliya. Mereza Bibiliya aho ngaho. Zana vuba. We shetani ukarudia hapa tu. Turi hamwe na Yesu. Turi hamwe n'Imana. Haguruka wicare. Fasha. Icara aho ngaho. Wabonye buriya byari byaramufashe, byaramurenze, byari 12, ariko byose byose ndabitwitse, bimuvuyemo. Uyu muriro ntubashije kubitwika. Byose urabizi, ikizimu shetani yangana n'ikintu cyitwa umuriro. Kuko numvaga ijwi yavugaga mbere si ryo yari ari kuvuga ako kanya. Nureba buriya byose byose bimushizemo. Mbere ngitangira byari byitangiye kwanga, ariko mu gihe babonye ubushobozi bwanjye bigenda bijyamo kimwe kimwe. None yari hasigaye kimwe kimwe kinini gikomeye, none nacyo kimuvuyemo, wenyine abyivugiye ko kimuvuyemo. Ko ameze nk'urushye. Ararushye buriya ni ukubera yuko biramurekuye kandi byari ari byo bimufitemo imbaraga. Ubu noneho yabasha kuvuga. Uwo muriro, ubu noneho yabasha kuvuga. Ubu yabasha kuvuga, nta kibazo. Urumva noneho umeze ute bitandukanye n'uko wari umeze? Ndumva ubu ngubu nta kibazo mfite. Mbere se wumvaga umeze ute mu busanzwe? Mbere nabaga nicaye, ariko tu simenye ngo ndihe tu. Ukajya uhora wumva uri ahantu utazi. Eh. Ubu ubwo uri kumva, uri kubona ahantu turi ubu ngubu? Mwese ndi kubabona. Ubu ngubu nta kibazo, ndi kumva nta kibazo kabisa. Kumva umeze neza. Wumvise rero ukuntu umwana yaje ameze, ntabwo ariko akimeze. Ubu ngubu ngewe iyo ndi kuvura, ntabwo ngewe nk'ubu ngubu muha igihe agomba kuzishyurira. Muri kunyumva? Ahari buriya ahangaha wumvishe mukobwa, wumvise? Numvise. Musaza wawe yarameze nabi cyane, byari byaramugize ukuntu yarameze, byose byose bimuvuyemo. Uzaza ahangaha rero kugira ngo ababyeyi bishime, ugomba kureba akayoga k'ababyeyi ukagashyira aho ngaho. Mu minsi uzabona bitagarutse, ubu ngubu nabitsiritse, uzaza kunshimira. Nose ubu mumuhaye ka gapira yakemera noneho kukambara? Arabanza aruhuke, umubiri we ntabwo wari wakomeye. Iyo mwamuhaga imyenda none ntabwo yayambaraga. Yari yabijugunye, akajugunya n'ikabutura yashakaga gukuramo. Eee, niyo mpamvu tubona yabaye gutya. Yabaye gutya, aratambuka. Mfite ahantu nk'aba ngaba barushye bicara, bakabanza bakicara. Zana iyo nzoga nkwereke uko tubikora mbere yo kujya kwicara. Tunariyo mfite, nzagaruka kubashimira ndi kubona uko bimeze. Ah, urakoze. Shyira hariya, shyira hariya, shyira hariya, arambura hariya. Rangiza umuhango ku mwana yazanye. Ah, ngaho bikore. Mwabonye buriya rero ariya mafaranga, iriya nzoga ni inzoga y'ababyeyi, baba bamaye uburenganzira bwo kugira ngo gira naho ubundi bwo ntabwo nca amafaranga. Buriya azagaruka kugira gute? Kunshimira. Niko bimeze. Uriya muhango wo kubakozaho amafaranga bazanye ako kayoga k'abakuru se biba bishatse gusobanura iki? Biba bishatse gusobanura yuko byerekana yuko ababyeyi babyishimiye. Azana 5, azana 2, azana ayo afite yose, ntabwo mvuga igiciro, agaruka kunshimira Nta nyuma. giciro washyizeho? Oya, abazaza kunshimira nyuma. Iyo abonye imirimo wamukoreye n'ihinduka ryo mu mubiri w'umuntu we cyangwa nawe ibyo wamuvuye, aza gushimira nyuma bihwanye n'uburyo ki bya bintu yabyakira. Yego. Weho haguruka turebe yuko ufite imbaraga. Ntureba yaje atameze gutya? None dore afite imbaraga, ari kubasha na kuvuga, namwe muri kubyiyumvira. Tambuka ugende wicare hariya. Wicara kuri ako karago. Wicare aho ngaho kuri ako karago, ubanze utuze, ndibuze kukubwira amasaha uza kugendera. Umva mukobwa, musaza wawe ubu ngubu gahunda zirarangiye, abaye muzima, nta bindi byongera kubigira. Wowe nushaka ube wicaye hano. Atarongera kubimena. Nta bindi, buriya arakize. Nawe hariya gatoya. Cyangwa ube wicaye aho ngaho, cyangwa genda wicare hanze, ngiye kwakira abandi, hariho n'abandi baje. Ubu ngubu hari n'abandi ucyakira? Hariho abandi bakira. Murakoze cyane no kuza kunsura, murakoze cyane. Wahamagaye telefone yanyu turayibura, duhitamo kuza turangisha. Murakoze cyane. Ahubwo twageze ni amahoro. Karibu. Reka turebe ibikurikiraho. Mwicare hariya, karibu, mwicare, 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 mwicare. Karibu babyeyi, karibu. Habari muganga. Mzuri. Yule mtu wa Bukavu. Munanifuata, munajua Kiswahili? Muzi Kiswahili? Turacyumva, turacyumva. Mimi naweza siongea naye Kiswahili. Furahi sana, watoto wangu wote walipona. Ndio maana kukuja hapa na huyu bibi yangu kusudi utuone na tuko wazima, lakini watoto sikukuya nabo juu ya bato. Sasa asante sana, unafaa mzuri. Sasa aravuze uyu muntu nureba imiti yanjye irakora pe, n'umuntu uri Bukavu n'umuntu. 7839176. Yego, yuko iyi nomero zose ari hehe, ari mu mahanga hose bagomba kuzigira. Ari umunyamahanga ari i Kinshasa atazi Ikinyarwanda, yanshakira twashobora kuvugana. Ari Igiswahili ndacyumva, ari Igifaransa ndacyumva, ari Iringara ndaryumva, ari Icyongereza ndaryumva. Ari muri Amerika ashatse kunshaka nawe yanshakira kuri iyo nomero. Kandi ikindi nakongeraho, ari Kinshasa atabasha kuza, yakohereza ifoto n'amazina yari Kinshasa, akayohereza kw'iyi nomero, nkaba namufasha ndi hano mu Rwanda ari Kinshasa. Cyangwa ari muri Amerika yanshakira kw'iyi nomero. Mukavugana. Tukavugana, akaba yakohereza.